trabajo, nitwa Pasteur Edmond, nshimye Imana iyo yaduhaye uyu mwanya wo gusangira ijambo ry'Imana binyuze muri iki giterane cy'umwiherero. Kuri iyi nshuro tuzakomeza gusangirira hamwe ingingo ivuga ku gucungurwa kw'iteka, turebera hamwe icyo Bibiliya ibivugaho. Mbere yuko nkomeza dusoma Bibiliya, reka mbanze nsenge. Mana yacu, tugushimiye urukundo n'impuhwe utugirira. Tugushimiye ko wogeje ibyaha byacu mu gihe nta kirengera twari dufite, ukaduha Yesu Kristo kubw'urukundo rwawe. Yesu Kristo ubwo yazaga yakoze ibyo umwana w'umuntu atabashaga gukora. Niyo mpamvu tubasha kuza imbere yawe dushize ubushize bw'amanga, dufite ubushize bw'amanga, dushize ubwoba, kuko twamaze gutahura ko isano iri hagati yacu nawe nuko uri Data, tukaba turi abana bawe. Rero ukomeze utwemerere kugira ngo iyi nkuru nziza tubashe kuyisakaza no ku bandi batarayimenya, kuko abantu benshi babaye mu bwoba, ntabwo bazi uburyo ki bashobora kubana n'Imana. Kenshi bumva ko Imana ari iyo kwica, ari iyo kurimbura, ariko mu by'ukuri Imana yuje impuhwe ndetse n'urukundo n'imbabazi. Niringiye rero ko isi yose yamenya iby'urukundo rw'Imana, abantu bose bakabasha kubaho bishimye kandi banezerewe. Tubisengeye twizeye mu izina rya Yesu Umwami wacu, amen. Turatangira dusoma Bibiliya. Bibiliya turasoma mu gitabo cy'Abalewi, igice cya kane, duhere ku murongo wa 27. Abalewi igice cya kane, umurongo wawo ni wa 27, niho turahera. Rigira ati: nihagira umworoheje ukora icyaha atakitumye cyo mu byo Uwiteka yabuzanije akagibwaho n'urubanza, icyaha yakoze nakimenyeshwa, azane umwagazi we n'udafite inenge ku gitambo cyo gutambirwa ibyaha icyaha yakoze, arambike ikiganza ku ruhanga rw'icyo gitambo gitambirwa ibyaha, akibikirire aho babikirira igitambo cyoswa. Umutambyi yendeshe urutoki ku maraso yacyo, ayashyire ku mahembe y'igicaniro cyoserezwaho ibitambo, andi maraso yacyo yose abyare kuri icyo gicaniro hasi. Urugimbu rwacyo rwose arukure nk'uko bakurwa igitambo cy'uko ari amahoro. Umutambyi arwosereze ku gicaniro, rube umubabwe uhumurira Uwiteka neza. Nuko amwongerere impongano, maze uwo muntu azabarirwa. Mu gihe dukomeza kwiga ijambo ry'Imana, ubwayo yanditse kugira ngo binyuze muri ryo tumenye urukundo rwayo ndetse n'umutima wayo idufitiye, dukomeza kubona ko igihe cyose tugomba kuba ubuzima bwacu bw'umwuka bushingiye kuri twe, ndavuga bushingiye ku bikorwa byacu, bushingiye ku myitwarire yacu, mu by'ukuri bigaragara ko icyo gihe nta sano tuba dufitanye n'Imana. Kuko ubuzima bw'umwuka nyakuri ni ubuzima budashingiye ku gikorwa icyo ari cyo cyose cy'umwana w'umuntu, ahubwo ni ubuzima bushingiye ku bikorwa by'Imana, ngo ni Imana ubwayo idukorera ubuzima bw'umwuka. Ariko akenshi tubana n'ibitekerezo bidaturuka ku ijambo ry'Imana. Ibitekerezo bidaturuka ku Mana biba bitubwira ko hari ikintu dukwiye gukora, biba bibyiganira mu mitima yacu, bitwereka ko hari uko dukwiye kwitwara kugira ngo Imana itunezererwe, hari uko dukwiye kuba tumeze. Ariko mu by'ukuri iyo usomye Bibiliya neza, usanga umwana w'umuntu wavutse kuri Adamu, uko yakwitwara kose, icyo yakora cyose, imigirire iyo ari yo yose, nta kintu n'iki na kimwe cy'umuntu cyatuma Imana imureba neza. Nta buryo cy'umuntu yakwitwara kugira ngo Imana imunezererwe. Niyo mpamvu rero ubuzima bw'umwuka bwacu Imana itifuza ko bwashingira kuri twe, kuko buramutse bushingiye kuri twe, nta kintu na kimwe bushobora kwigera butungana, ahubwo igihe cyose tuzabona ko hari ibyo tubura. Ariko nitumenya ko bushingiye ku Mana yo ubwayo, icyo gihe ubwacu tuzaba amahoro,
kubera ko nta mutwaro uzaba ukituriho, ibintu byose bizaba byoroshye kandi tuzabaho ubuzima bushima Imana ndetse buhimbaza Imana. So imbere y'Imana ntabwo turi abantu bakuze. Imbere y'Imana turi abana bato badashobora kugira icyo bakora. Niyo mpamvu Imana itifuza ko hari umutwaro uwo ari wose twikorera. Niyo mpamvu ubwayo byose ishaka kubyishyiraho. Ariko ikibazo Satani aradushuka, agatwumisha ko turi abantu bakomeye, akatwumisha ko turi abantu bashoboye, bashobora kwirinda icyaha, bashobora kubahiriza amategeko, ariko mu by'ukuri ntabwo bishingiye kuri ibi. Ibyo ngibyo ni ibintu bishingiye ku bitekerezo bituruka kuri Sekibi. So rero tuzakomeza tuganira ku kintu kijyanye no gucungurwa kw'iteka. So usanga ikintu kijyanye no gucungurwa kw'iteka ntabwo mu by'ukuri abantu bacyumva nk'uko Bibiliya ikivuga. Kuko mbere na mbere tugomba kumva ese kuki umuntu akeneye gucungurwa kw'iteka. Kuki umuntu akeneye gucungurwa kw'iteka? Se kuki Imana yaduteguriye gucungurwa kw'iteka? So mu magambo make nta yindi mpamvu yabiteye ni uko twebwe abantu twari twatsinzwe mu nzira zacu zose. Bitewe n'uko imbere y'Imana twatsinzwe mu nzira zacu zose, niyo mpamvu Imana yifuje ko yadutegurira gucungurwa kw'iteka. Kugira ngo binyuze muri kwa gucungurwa kw'iteka tubashe kwemerwa n'Imana. Binyuze muri kwa gucungurwa kw'iteka tube tukiri abantu bakibarwaho inenge, tube tukiri abantu bagicirwa urubanza rubi, ahubwo duhinduke abantu banezerewe n'Imana binyuze muri kwa gucungurwa kw'iteka. Abisirayeli birerekana ko babaye muri Egiputa imyaka irenga 400 nuko Imana yarabisezeranije. Bagiyeyo ari abantu 70 ariko bagezeyo baroroka baba benshi, babayo imyaka myinshi irenga 400. Ariko igihe kigeze biba ngombwa ko Imana ibakuzayo ukuboko kwayo gukomeye. Imana ubwo bakuraga muri Egiputa nuko kwa gukomeye, bambutse inyanja itukura, bamaze kwambuka inyanja itukura bagenda inzira yose y'ubutayu. Bageze mu butayu hagati, Imana yerekana ko yaje guhamagara Mose umugaragu wayo ubwoko bwayo. Bageze ku musozi Sinai, aho ngaho nibwo Imana yahamagaye Mose. So Mose yarazamutse ajya hejuru ku musozi Sinai. Ubwo yagera hejuru ku musozi Sinai, birerekana ko yamanutse afite ibisate by'amabuye bibiri ndetse biharatuyeho n'urutoki rw'Imana, urwo rutoki rw'Imana rwaranditseho amategeko y'Imana. Ariko tubona ko atari icyo gusa Mose yamanukanye ku musozi Sinai, kuko birerekana ko Mose ubwo yazamukaga umusozi Sinai yamazeyo iminsi 40 n'amajoro 40. Ntabwo rero mu gihe cy'iminsi 40 Mose yari arimo yakira amategeko gusa, ahubwo tubona ko Mose muri iyo minsi 40 n'amajoro 40 Imana nabwo yari iri kumwereka igishushanyo cy'ubuturo bwera bwo mu ijuru, cyangwa se ihema ryera ryo mu ijuru, uko bwubatse, uko bungana, ibikoresho bugize, ndetse n'ikintu cyose kiri muri ubwo buturo bwera, icyo gikozemo, ingano yacyo cyangwa se indeshyo yacyo. So niyo mpamvu Mose yamaze iyo minsi yose Imana yari kumwereka igishushanyo neza mu buryo kikimeze. Kubera ko Imana yifuzaga ko Mose amanuka akaza kuba ku buturo nk'ubwo ngubwo hano mu isi. Ese ni ukubera iki Imana yifuzaga ko Mose yuba ku buturo nk'ubwo ngubwo hano mu isi? Bivuze ngo ubwo buturo bwagombaga kuba buri hano mu isi yagombaga kuba ari fotokopi y'ubuturo bwera Mose yeretswe bwo mu ijuru. Ubuturo bwera bwo mu ijuru ntabwo ari ubuturo bwubakishijwe ibikoresho byo mu isanga, ntabwo ari ubuturo bwubakishijwe ubwenge bw'umwana w'umuntu hano mu isi, ntabwo ari ubuturo bwubakishijwe intoki z'umwana w'umuntu, ahubwo ni ubuturo bwubatswe n'Imana yo ubwayo, ni ubuturo bwaringanijwe n'Imana yo ubwayo. So rero kugira ngo Imana ibwereke Mose, ni uko Imana yashaka ko Mose aza akabwubaka hano mu isi. Ese kuki Imana yashakaga ko Mose yubaka buno buturo hano mu isi?
ubundi kuva kera umuntu yari mubi kandi umuntu nubwo yari mubi ntabwo yari abizi kubera iki kubera ko birerekana ko impamvu umuntu atari azi uwe bwe ni uko nta mategeko yari ahari iyo dusoma igitabo cy'abaroma ibice bitanu katuhasome igitabo cy'abaroma ibice ni bitanu rero ku murongo wa 13 biravuga ngo amategeko ataratangwa icyaha cyahozeho mu isi ariko nta kibarwaho amategeko adahari ngo amategeko ataratangwa icyaha cyahozeho mu isi ariko nta muntu kibarwagaho amategeko adahari bivuze ngo ntabwo amategeko yaje mu isi mbere y'icyaha ahubwo icyaha cyo cyatanze amategeko hano mu isi mu yandi magambo kuba imana yarihaye amategeko mose nta kindi kintu imana yashakaga ashaka kwerekana ko abantu ari abanyabyaha imana yashaka ko binyuze muri indorerwamo amategeko abantu bamenya ngo aha burya ntabwo turi abantu beza twajya twishuka tubwira ko turi abantu badafite ikibazo twajyaga twishuka tubwira ko turi abantu batarwaye twajyaga twishuka ko turi abantu baboneye imbere y'imana ariko bitewe n'uko amategeko avuye ku mana turabona ko binyuze muri amategeko tutari abantu beza habe na gatoya turi abantu bafite inenge turi abantu babi turi abantu banduye turi abantu bahindanye imbere y'imana iki gihe rero akanwa k'abantu kagombaga kuzibwa so kuba imana yashaka kwereka abantu ko bahindanye ndetse banduye binyuze mu mategeko kuko tubonye ko icyo aricyo cyageze mu isi imbere y'amategeko ntabwo imana mu by'ukuri bwari uburyo bwo kugira ngo icireho iteka abantu ahubwo bwari uburyo bwo kugira ngo imana ibore imitima y'abantu mu buryo ki bashobora gukizwa iki kibazo cy'icyaha rero ntabwo mose yazanye ku musozo w'amategeko gusa ahubwo irerekana ko yazanye n'igishushanyo cy'ubuturo bwera niyo mpamvu mose ageze hano mu isi yururutse umusozi yategetse abantu ko bubaka buno buturo bwera abisirayeli baratangiye bateranya ibikoresho byose byari bikenewe kugira ngo ubuturo bwera bubashe kubakwa ubuturo bwera kugira ngo bwubakwe imana yashyize umutima wayo w'ubwenge mu mitima y'abantu bagomba gukora ibyo ngibyo bivuze ngo abantu bakoranye na mose bubatse ubuturo bwera nk'uko imana yabishakaga nk'uko yabibwiye mose buri gikoresho cyose cyagiye mu mwanya wacyo buri gikoresho cyose cyakozwe muri matsinda cyagomba gukorwamo cyahawe indeshyo yagombaga kugira imana nta kindi yashakaga mu gutegura ubuturo bwera ni uko imana yashakaga ko mu gihe abantu bacumuye cyangwa se mu gihe abantu bireba mu mategeko bakabona ko bafite inenge hari icyo bakoze kitajyanye n'amategeko cyangwa se hari icyo bakoze barenze ku mategeko y'imana ntabwo imana yashaka ko abantu bicara ngo barekere aho ngaho gusa kuko imana yari ibizi ko mu gihe abantu basanze batabona imbere y'amategeko byanze bikunze bazicaho iteka mu mitima yabo rero imana ntiyashaka ko abantu bakomeza kuba biciraho iteka gusa mu mitima yabo ahubwo imana yashakaga kubagenera cyangwa se kubayobora ahantu bashobora kujya noneho rwa rubanza ruri mu mitima yabo rukabasha gukemuka aho nta handi rero hari mu buturo bwera ubuturo bwera rero nta handi bwubatswe hagati y'amahema y'ubwoko bwa isirayeli hagati y'ingando zabo niho buno buturo bwera bwagiye urubakwa imana yashyizeho abatambyi bagomba gukora umurimo wayo muri ubu buturo bwera ari abagombaga gutambira abantu ibitambo by'ibyaha byabo abo bari bahari bakoraga umurimo nk'uwo rero mu gihe umuntu yamenyaga ko yakoze icyaha cyangwa se yishe itegeko kuko hano biri kutubwira ngo mubarebe igice cya kane murongo 27 ngo nihagira uwo muri muhoroheje ukora icyaha atakitumye cyo mu byo Uwiteka yabuzanije akagibwaho n'urubanza ese ni iki cyagombaga gutuma agibwaho n'urubanza kubera ko birivuze ko umubare w'umuntu batubwiye ko mbere icyaha cyariho mu isi ariko ngo ntacyabarabaho amategeko adahari bivuze ngo na mbere abantu bakoraga ibyaha ariko nubwo wabikoraga ntabwo wacibwaga iteka mu mitima yawe
Nubwo batashobora gushyirwaho iteka mu mitima yabo ni uko nta tegeko ryari rihari ngo ribabwire ngo ikintu yakoze ni icyaha kirabuzanijwe. Ariko kubera ko amategeko yari amaze kuhagera, abantu bagombaga kwirebera mu mategeko barebe kwirebera mu mategeko bakabona ko batabaye batakoze neza bacumuye bishe amategeko. Icyo gihe urwo rubanza rwazaga mu mitima yabo rwaza mu mitima wabo bakajya kurwikuraho cyangwa se bakajya kuruhanagura binyuze muri ya nzu yitwa ubuturo bwera. Iki ni cyo cyatumye Imana idatanga amategeko gusa, ahubwo Imana yatanze n'ikindi kintu cyitwa ubuturo bwera. Rero hano birerekana ngo icyo yakoze nta kimenyeshwa azana umwagaze n'udafite inenge ho igitambo cyo gutanga icyaha yakoze. Icyagomba kumenyesha icyaha ni iki? Si uwundi muntu uwo ari wese wagomba kuza ngo amubwire ngo wakoze icyaha. Ahubwo kubera ko bari basobanuye iby'amategeko, atekereje ku by'amategeko, yarabyibwiraga ko mu by'ukuri yakoze icyaha. Yarabyibwiraga ko yaziruye amategeko ya Mose. Niyo mpamvu ikintu atagakora ntabwo yajya gusaba Imana imbabazi. Ngo Mana, nacumuye, nishe amategeko, mbabarira. Sinabishakaga, mbabarira. Ntabwo ari uko nguko mu by'ukuri abisiraheli bakoraga. Kubera ko ibi ngibi nta gisubizo yari gutanga habe na gitoya. Ahubwo hano Imana iravuga ngo azane umwagazi we n'udafite iki? Udafite inenge. Rero mu gihe umuntu yabaga yamenye ko yishe itegeko, byikoze yaragendaga mu mukumbi we, nubwo yabaga atawufite yarawushakishaga, akazana umwagazi we kandi udafite inenge. Kubera ko yabaga afite inenge ntago yashoboraga kwirirwa awuzana, ntago ari gukora umurimo wagombaga gukora. Kuko umwagazi we yageraga mu buturo bwera, abari babishinzwe ari bo batambyi, ikintu bakoraga nuko babanzaga kureba niba koko nta nenge ifite. Barawugenzuraga bakawubika hariya, bakongera bakawugenzura, bakawuhindura, bakareba niba nta nenge wavukanye cyangwa se niba nta nenge uyu mwagazi we waragize. Mu gihe wari uri kuba wasanga nta kibazo ufite, biravuga ngo arambike ibiganza ku rwango y'icyo gitambo gitambirwa ibyaha, akibikire aho babikiriye igitambo cyoswa. Iyo basangaga umwagazi we nta kibazo ufite, bategekaga wa muntu wawuzanye ko arambika ikiganza cye ku ruhanga rwa cya gitambo. Iyo yarambikaga ikiganza cye ku ruhanga rwa cya gitambo, icyo byabaga bisobanuye gikomeye cyane. Icyo byabaga bisobanuye ni uko uyu mwagazi we tubonye ko nta nenge wabaga wabonyeho. Mu yandi magambo, uyu mwagazi we urera, uratunganye, nta kibazo ufite. Ariko se ni iyihe mimerere y'uno muntu wabaga wazanye uno mwagazi we? Uyu muntu wabaga wazanye umwagazi w'ihene, impamvu yawuzanaga ni uko yabaga yamenye ko we yagize inenge. We afite inenge. Rero kurambika ikiganza cye ku ruhanga rw'iki gitambo, nta kindi byabaga bisobanuye ni uko arashaka ko inenge ye imuvaho ikajya kuri iki gitambo kidafite inenge. Mu gihe inenge yamuvaho ikajya kuri iki gitambo kidafite inenge, cyari gifite inenge binyuze mu kurambika ikiganza cye ku ruhanga rwacyo, byitwaga ko uyu muntu nta nenge gifite, ahubwo inenge yagiye kuri cya gitambo kitari gifite inenge. Bitewe n'uko amaze kwaturira gukiranirwa kwe ku ruhanga rw'iki gitambo, mu yandi magambo, iki gitambo cyakira inenge ya wa muntu. Ese wa muntu asigaye ameze ate? Bitewe n'uko aba agakoze iby'ijambo ry'Imana ryavugaga, nubwo atabashaga kubona n'amaso ye ko inenge ye yagiye kuri ya hene, nubwo atashobora kubona icyaha yabaga yakoze ko cyamuvuyeho cyagiye kuri ya hene, kuko ntiyashobora kubikorebesha amaso, ariko kuko yari yiringiye ijambo Imana yavuze ko nakora gutyo, ko narambika ikiganza cye ku ruhanga rwa ya hene, inenge izamuvaho. Umutima we yasigaraga nta kibazo afite, kuko yabaga yizeye ngo inenge yanjye yamaze kujya kare kuri ku ruhanga rwa ya hene. Ese iyo hene yamaraga kwikora inenge wa muntu byagendaga bite? Biriya ntabwo iri kwerekana ko bayibagaga bakayirya, cyangwa se ngo yerekane ko byabaga birangira aho ngaho. Ahubwo iravuga ngo abikirire aho babikirira igitambo cyoswa.
wa mutambyi yafataga ya hene akayijyana akayibikira. Kuyibikira bivuze ngo bayikataga ijosi, bamara kuyikata ijosi ikamena amaraso. Ya maraso barayafataga bakayatega mu rwabya cyangwa se mu kindi gikoresho, bakayatega kugira ngo atameneka. Impamvu atagomba kumeneka uko yishakiye ni uko Uwiteka ari uko yari yarategetse abatambyi bagomba kugenza. Murongo wa 33 ngo umutambyi yendeshe urutoki ku maraso yacyo ayashyire ku mahembe y'igicaniro cyoserezwaho ibitambo, andi maraso yacyo yose abyarire ku hasi, abyarire kuri icyo gicaniro hasi. Umutambyi yamaraga gutega aya maraso yarafataga akayasiga ku mahembe ya cya gicaniro. Igicaniro birerekana ko cyabaga gifite amahembe ane. Kuri ya mahembe ane rero umutambyi yaragendaga agafata amaraso agakoza urutoki rwe muri amaraso akagenda agasiga ku mahembe ya cya gicaniro kugeza ya mahembe yose ayazimanganishije ya maraso ya cya gitambo. Hano biri avuga ngo andi maraso nayo ntabwo yaherekeraga aho ngaho, ahubwo irerekana ko andi maraso yari yafataga akayabyarira ku gicaniro hasi munsi ku butaka munsi yacyo. Uko niko byagendaga, amaraso amwe yasigwaga ku mahembe ya cya gicaniro, bamara gusiga ya mahembe ya amaraso ku mahembe ya cya gicaniro, bamara gupfuka ya mahembe bapfukishije amaraso ya cya gitambo, andi maraso w'umutambyi akayafata akayabyarira munsi y'igicaniro hasi ku butaka. Icyakurikiragaho ni iki? Urugimbu rwacyo rwose rukure nk'uko bakuru w'igitambo cy'uko bari amahoro, umutambyi Mose arwosereze ku gicaniro rube umubw'umuriro w'Uwiteka neza, nuko umutambyi amwongere impongano maze uwo muntu azabarirwa. Barangiza bagafata urugimbu rwacyo rw'uko akabaye bakarukura bakarutwikira hejuru kuri cya gicaniro, hanyuma umutambyi nuko yamuhongeraga impongano uwo muntu akababarirwa. So nagira ngo mwumve ko kuva kera Imana yari yaragennye uburyo ki cyaha cy'umuntu gishobora kubabarirwa. Murabona inzira zose byanyuragamo kugira ngo cyaha kimwe cy'umuntu kibashe kubabarirwa. Bivuze ngo ntabwo abantu bashoboraga gukora uko bishakiye kose, ahubwo abantu bakoraga nk'uko ijambo ry'Imana ryavugaga. Abantu bubahirizaga ijambo ry'Imana bakabikurikiza, kuko nta muntu washoboraga kwiyeza icyaha cye, ntawari kubikora. Umutambyi niwe waratoranyijwe gukora uyu murimo agahongerera umuntu impongano. Nta muntu ku giti cye wari ufite ububasha bwo kwihongera impongano y'icyaha yakoze. Niyo mpamvu Imana yari yubatse ubuturo bwera. Ubundi birivuga ko muri buno buturo bwera niho hari ubuturo bw'Imana. Imana ubwayo niho yari iri, niho abantu babonaniraga n'Imana. Rero izi nzira zose tubonye zakoreshwaga ku cyaha kimwe umuntu yakoze. Igihe umuntu yakoze icyaha kimwe byanyuraga muri nzira kugira ngo icyaha yakoze kibashe kwezwa. Niba ejo yongeye gukora ikindi cyaha, n'ubundi yagombaga kunyura muri izi nzira kugira ngo cyaha kindi nacyo kibashe kubabarirwa. Ubu ngubu nibwo buryo ki Imana yari yaragennye. Byerekana ko kuva kera ntabwo icyaha cyashoboraga kubabarirwa, ntabwo icyaha cyashoboraga kuvaho hatamenetse amaraso. Niyo mpamvu iri komeza kutwereka ko amaraso atavuye icyaha ntigishobora kubabarirwa. Amaraso atavuye icyaha ntigishobora kuvaho. Amaraso atamenetse n'undi cyaha kizagumaho. Ariko kumeneka kw'amaraso nako ntabwo wagomba kumeneka uko bishakiye. Nagira ngo mbereke ko hari impamvu yateye Imana kubwira abantu ko amaraso amwe bagomba kuyasiga ku mahembe y'igicaniro, ariko kandi andi maraso bakayabyarira munsi yacyo cyangwa se bakamena munsi yacyo ku butaka. Nuko iyo dusomye igitabo cya Yeremiya igice cya 16 umurongo wa mbere, biratubwira ngo Yeremiya
igice cyawo cya 16 umurongo wawo wa mbere iratubwira ngo icyaha cya Yuda cyandikishijwe ikaramu y'icyuma n'umusiyo ya Haromu cyandikwa ku nsika z'imitima yabo no ku mahembe yo mu bicaniro byabo. Iki ni cyo biritubwira. Icyaha cya Yuda cyandikishijwe ikaramu y'icyuma y'umusiyo ya Haromu. Icyaha cyande cya Yuda. Ushatse ahantu handitse Yuda wahashyira izina ryawe. Icyaha cya Edimo cyandikishijwe ikaramu y'icyuma y'umusiyo ya Haromu. Icyaha cya Peter cyandikishijwe ikaramu y'icyuma y'umusiyo ya Haromu. Icyaha cya Venza cyandikishijwe ikaramu y'icyuma y'umusiyo ya Haromu. Cyandikwa ku nsika z'umutima we no ku mahembe y'icaniro. Ndagira ngo mwumve impamvu Uwiteka yari yategetse abatambyi ko amaraso bagomba kuyagenza kuriya. Kuko kuba itungo ryaramenaga amaraso ntibyabaga bihagije, ahubwo ayo maraso yakozwaga iki? Niba icyaha byanjye, icyaha cyanjye niba cyaranditswe ku mahembe y'igicaniro, kugira ngo cya cyaha kibashe gusibangana ku mahembe ya cya gicaniro, ni uko amaraso agomba gusigwa hehe? Gusigwa kuri ya mahembe. Mu gihe amaraso yasizwe kuri ya mahembe, nta kindi cyagaragaraga, si icyaha cyaharatuweho, ahubwo icyabashaga kugaragara ni amaraso. Bivuze ngo bitewe n'uko icyaha amaraso yapfutse cya cyaha cyanjye cyaharatuwe ku mahembe y'igicaniro, ntabwo icyo cyaha cyanjye kigaragara, ahubwo haragaragara amaraso. Ariko kandi biravuga ngo cyandikwa ku nsika z'imitima yabo, cyanditswe ahantu habiri cya cyacu, cyanditswe ku nsika z'imitima yacu, kandi nanone cyandikwa ku mahembe y'ibicaniro. Niyo mpamvu aya maraso nayo agomba kumeneka ahantu habiri. Iyo bamaraga kuyasiga ku mahembe ya cya gicaniro, byabaga bivuze ngo cya cyacyo wa muntu ku mahembe y'igicaniro kirazimanganye, ntabwo kigihari, nta nubwo Imana ikibona icyaha cyawo. Ariko kandi ku nsika z'umutima we cya cyaha kiracyariho. Dore nubwo cyasibangana ku mahembe y'igicaniro, ariko mu gihe ku nsika y'umutima we cyanditseho kigihari, mu gihe wa muntu yakibuka icyaha cye, biracyari ikibazo ko ntazagira amahoro. Niyo mpamvu byabaga ngombwa ko aya maraso yandi asigaye bayabyarira munsi y'igicaniro ku butaka. Ubutaka icyo bushushanya nta kindi ni twebwe. Ubutaka icyo buri gushushanya, icyo bishyira kutubwira nuko biri kudushyira noneho umutima w'umwana w'umuntu. Kuko umuntu aremwe mu mukungugu wo hasi. Bivuze ngo mu gihe amaraso yabyariwe hasi ku butaka, bivuze ngo nicyo kimwe n'amaraso yamenetse ku nsika z'umutima w'umuntu. Turi mu gihe amaraso yamenetse no ku nsika z'umutima w'umuntu, bivuze ngo icyaha cye nabwo cyasibanganye. Nk'uko cyasibanganye ku mahembe y'igicaniro, ni nako cyaha cyasibanganye no mu nsika z'umutima we. Rero mu gihe amaraso amenetse ahantu habiri, icyo gihe icyaha cy'umuntu kibagirana burundu. Icyo gihe icyaha cy'umuntu gisibangana burundu. Icyo gihe icyaha cy'umuntu kiba kibabariwe none. Uku nguko niko Imana yabigenye. Ibi ngibi rero Abisirayeli bakomeje kubikora, barabikora. Imyaka n'imyaniko. Ariko yari inzira igoye, bwa buryo budatunganye. Kubera ko ni uburyo butashoboraga gukuraho abantu ibyaha byabo mu buryo bw'iteka cyangwa se mu buryo butunganye. Kuko ni inzira imwe abantu bahoraga bisubiramo. Abantu bahoraga bisubiramo. Ibintu bitashoboraga gutera imbere. Uburyo ki butashobora gutera imbere, uburyo bwahoraga ari bwa bundi budahinduka. Uku nguko niko bakomeje gukora igihe kirashira. Ubuturo bwera ukuntu bwabaga bumeze, ubuturo bwera bwabaga bufite urugo rwabwo kandi bufite n'irembo ryo kwinjirira muri gare. Imbere rero muri rwa rugo habaga hubatse ubuturo bwera nyirizina. Ubuturo bwera bwabaga bugabanyijemo ibice bibiri. Igice cya mbere kibanzirizwamo cyabaga ari ahera,
Igice cya kabiri kikurikira cyabaga kiri cyitwa hera cyane. Igice kibanzirizwamo winjira uvuye ku marembo y'ubuturo bwera mu mbuga ya bwa buturo bwera hakindi wasanga usibye igicaniro. Igicaniro cyokerezwagaho bya bitambo. Wigiye imbere nanone ikintu bamushyiragaho ni igikarabiro cyabaga kiri ku muryango w'ubuturo bwera. Igitambo igikarabiro kirenze cy'umuringa bahimukiraga winjiraga ahera. Ahera Bibiliya yerekana ko habaga hari ameza y'imitsima, habaga hari igicaniro cy'imibavu, habaga hari igitereko cy'amatabaza. Aha ngaha niho abatambyi bahoraga bakorera imirimo yabo mu buzima bwabo bwa buri munsi. Kuko Bibiliya ivuga ko hahera cyane ntabwo umuntu yajyaga uko yishakiye, ahubwo umutambyi mukuru nawe yajyagayo rimwe uko umwaka utashye. Rimwe gusa uko umwaka utashye. Rero abatambyi bahoraga bakora umurimo wabo bawukorera hahandi hera. Rero bahoraga batamba ibitambo iteka ariko ntibyashobora gukuraho ibyaha by'abantu burundu. Kuko n'ubundi abantu bahoraga bibuka ibyaha byabo, bibuka ibyaha byabo, bibuka ibyaha byabo. Rero Imana imaze kubona ko buno buryo bwo gutamba ibitambo muri buno buryo budashobora guha abantu umudendezo, budashobora guha abantu ikiruhuko, iyo usomye biri usanga Imana yarahinduye uburyo ki bwo gutamba ibitambo by'ibyaha. N'ubundi ibitambo nibyo byari bigikomeje ariko uburyo ki bwo kubitanga bwarahindutse. Ko kubona uburyo twabonye bwa mbere bwo muri mubare ibice bine, ni umuntu ku giti cye agomba gukoresha iriya nzira. Buri muntu ku giti cye agombaga kumenya niba yakoze icyaha. Buri muntu ku giti cye agombaga kumenya niba yishe itegeko. Niba yishe itegeko agomba gukurikiza iriya nzira, umutambyi akamwongera impongano muri buri buryo. Impamvu dukomeje gusoma Bibiliya n'ubundi mu mwanya w'icyiciro cya 16 tubona ko Imana yaje guhindura uburyo bwo gutamba ibitambo. Uburyo ki Imana yahinduyemo uburyo bwo gutamba ibitambo, naho Abisirayeli bose bagomba gutamba igitambo kimwe buri uko umwaka utashye. Cya gitambo kimwe kikaba impongano y'ibyaha byabo bose uko bakabaye. Uyu muhango nta wundi wayoboraga, yabaga ari umutambyi mukuru. Umutambyi mukuru niwe wabaga waratoranijwe ibyo, akayobora umuhango, hanyuma Abisirayeli bose bakahongererwa ibyaha byabo bakoze rimwe mu mwaka. Isomo igice cya 16 umurongo wa 29 biravuga ngo ibi bibabereye itegeko ridakuka mu kwezi kwa 7 ku munsi wako wa 10. Mujye mwibabaza imitima, ntimukagire umurimo mukoraho, naho yaba kavukire cyangwa umunyamahanga usukiye murimo. Umurongo wa 29 uratubwira ko mu kwezi kwa 7 ku munsi wako wa 10. Uko umwaka utashye. Uko umwaka utashye mu kwezi kwa 7 ku munsi wako wa 10. Bagombaga kuzirikana itegeko ry'Uwiteka. Bivuze ngo Imana yarategetse Aroni ko agomba gutoranya umwagazi umwe w'ihene akaba ari we ari bwaturiro gukiranirwa kose kw'Abisirayeli ibyaha byose bakoze mu gihe cy'umwaka. Bivuze ngo uyu munsi wabaga ari uw'impongano. Abisirayeli bose bagombaga guhurira ku muryango w'ubuturo bwera, umuryango w'ihema ryera. Nta kindi babaga bategereje uyu munsi w'impongano. Uyu munsi wabaga ari umunsi w'umunezero kuri bo. Kuko byibuze baravugaga bati uyu munsi ibyaha byacu byose twakoze birakorwa. Uyu munsi tugiye gusigara nta mitwaro y'ibyaha twikoreye. Umuntu wategerezaga ko umuhango uyoborwa kandi ukarinda urangira. Rero Aroni yafataga umwagazi we n'akawurambikaho ikiganza cye
akatura gukiranirwa kose kw'Abisirayeli kuri uwo mwagazi wenda. Umwagazi wenda wamara kwikorera ibyaha by'Abisirayeli bose barawicaga, bamara kwica ukamena amaraso nk'uko byagendaga mbere. Bamara kumena amaraso, Aroni icyo yakoraga ni uko yagendaga ayo maraso ye akamanjagiramo imbere mu buturo bwera. Bitewe n'uko yari yemerewe kwinjira rimwe gusa mu gihe cy'umwaka rimwe gusa hirya mu ahera cyane, icyo gihe uwo munsi nibwo yinjiraga ahera cyane agiye guhongerera abisere bya byaha byabo bakoze mu gihe cy'umwaka. Bibiliya ikindi yerekana muri kino gice cya 16 kubera ko babaga batoranyije ihene ebyiri, ihene ya kabiri nayo yagombaga kwaturirwaho gukiranirwa kw'Abisirayeli kose. Barangiza Aroni yagombaga kuba umuntu ubyiteguriye, umuntu wateguwe, akayishorera akayiminukana akayijyana hirya mu butayu ahantu hatagira abantu hadatuye abantu, ikaminuka ikagenda hirya mu butayu kandi yagendaga yikoreye gukiranirwa kw'Abisirayeli kose. Ese ni ukubera iki byabagaho? Ese ni ukubera iki ihene ebyiri zagombaga gutoranywa imwe ikicwa ako kanya indi ntiyicwa ikajyanwa mu butayu? Birumvikana ihene yabaga igiye mu butayu nayo ntabwo ntekereza ko yabagaho, kuko mu butayu nta hantu hadatuye abantu, mu butayu nta buzima bubayo, nta kinyabuzima gishobora kubayo. Rero bitewe n'uko umuhango wakorwaga hari abantu benshi, ntabwo Imana yashaka ko hari umwisirayeli n'umugenda afite gukekeranya umutima we ko hari ibyaha bye bitakura. Bose ntabwo babaga babonye amaraso aminjirwa, ariko ibyo byo byose bose uko bangana bashoboraga kubona ya hene yoherejwe mu butayu yikore gukiranirwa kwabo kose. Abisirayeli icyo gihe bashaka kuvuga ni uko bavuga ati gukiranirwa kwacu kose kutuvuyemo kuragiye, nimukurebe nguko kuko kwabaga kujyanywe na ya hene yoherwa mu butayu. Rero iki ngiki ni cyo twita gucungurwa. Ubu ngubu ikintu turi kuganira muri kano kanya ni ugucungurwa, ariko by'ukuri ikintu nifuza ko twaganiraho mu buryo bwuzuye ni ugucungurwa kw'iteka. Kuko impamvu ko nari ugucungurwa ni uko n'ubundi bihe ari ibintu bahoraga bakora bisubiramo, ntabwo ari ikintu bakoraga inshuro imwe ngo kibe kirarangiye ntibazongera kugikora. N'ubundi buri mwaka bahoraga basubiramo ibi bikorwa. Niyo mpamvu dusuye mu gitabo cy'Abaheburayo, igice ni cya 9, igitabo cy'Abaheburayo igice cya 9, reka tuhasome. Reka dusome Abaheburayo igice cya 10 umurongo wa mbere ngo ubwo amategeko ari igicucu cy'ibyiza bizaza akaba adafite ishusho yabyo ubwabyo ntabwo yabasha gutunganya rwose abegera igicaniro abatunganishije ibitambo bahora batamba uko umwaka utashye. Iyo abibasha ntibaba bararorereye kubitamba, kuko abasenga baba barejeje rwose ntibabe bakimenyaho ikibi, ahubwo bahora bibutswa ibyaha byabo n'ibyo bitambo uko umwaka utashye. Erega ntibishoboka ko amaraso y'amapfizi n'ihene akuraho ibyaha. Biragaragara ko uburyo wakoreshaga bwo gucungurwa cyangwa se bwo kugerageza gucungura ibyaha byabo bakoresheje amaraso y'ibitambo, amaraso y'inyamaswa, ntabwo bwari uburyo bushobora gukora ibyaha byabo mu by'ukuri iteka. Ahubwo igihe cyose biravuga ngo bahoraga bibutswa ibyaha byabo na bino bitambo bahoraga batamba. Ibyo byo byose ino tariki yagombaga kubagira umutwe bakavuga ngo ku itariki tuzajya ku buturo bwera gushaka impongano y'ibyaha byacu.
tuzagukurikirana uburyo cy'umuhango wo kuduhongera ibyaha ugenda. Ntabwo bahoraga bibuka iki kintu, uko bakibukaga ni nako bahoraga bibuka ibyaha byabo. Niyo mpamvu biri kutubwira ngo ahubwo bahora bibutswa ibyaha byabo n'ibyo bitambo uko umwaka utashye. Erega ntibishoboka ko amaraso y'umupfizi n'ihene akuraho ibyaha. Bivuze ngo uburyo ki bwakoreshwaga ntabwo bwashoboraga guhanagura icyaha by'abantu burundu. N'ubundi igihe cyose wahoraga biruka ibyaha byawe, wibuka ibyaha byawe, wibuka ibyaha byawe. Niyo mpamvu ku Mana uburyo ntibwari butunganye. Niyo mpamvu Imana yagombaga kudushakira gucungurwa kw'iteka. Iyo turamutse twumvise uburyo cy'ibintu byagendaga, tubasha no kumva neza gucungurwa kw'iteka kwacu uburyo cyo kwagenze. Uburyo cy'Imana dukora inzira, ducira indi nzira nshyashya, ikadushakira gucungurwa kw'iteka, aho ibyaha byacu bishobora kwezwa bigatumbika bigakorwaho iteka ryose. Ariko nyamara abantu mu mitima yabo usanga babana no gucungurwa gusa, ariko nta gucungurwa kw'iteka kurabaho mu mitima yabo. N'ubundi nabo bahora bibutswa ibyaha byabo n'ibitambo bahora batamba. Yego uyu munsi ntibakitamba ibitambo by'ibyaha byabo. Akubwije nuko bukeye bahora basaba imbabazi z'ibyaha byabo, basaba imbabazi z'ibyaha byabo. Bahora birebera mu mategeko, igihe cyose birebera mu mategeko babona badatunganye. Iyo babonye badatunganye batekerezaga ko ibitambo cyangwa se amasengesho yabo ashobora gutuma ibyaha byabo bikorwa. Ariko nyamara nta hamwe biriya yigeze yandikwa ivuga ko nusenga cyane ibyaha bye bizabaho. Oya, ahubwo birerekana ko amaraso atavuye ibyaha ntibishobora guhanagurwa. Hari ibyaha bishobora kubabarirwa amaraso atavuye. Niyo mpamvu tugomba kwiga neza kimwe ku kindi, tugasobanukirwa uburyo ki gucungurwa kw'iteka kwabayeho, kandi ubwo gucungurwa kw'iteka kwacunguye ibyaha byacu inshuro imwe kugeza ibihe bidashira. Bivuze ngo iteka ryose twaracunguwe, kandi niba twaracunguwe iteka ryose turi abakiranutsi iteka ryose. Reka tuzakomeza umunsi w'ejo dukomeza turebera hamwe iki kintu mu buryo bwuzuye, kuko ndashaka ko dutangira buhoro buhoro kugeza ubwo tubona ishusho ngari y'uko gucungurwa kw'iteka Imana yaduhaye binyuze muri Kristo Yesu. Murakoze, Imana iduhe umugisha. Reka dusenge Imana. Mana turagushimye kuba duhaye umwanya wo gusangira ijambo ryawe. Nitutumva neza ijambo ry'icyo ritubwira, duhora tubana n'urujijo mitima yacu. Ariko niringiye ko impamvu uhora uduha amahirwe yo gusangira ijambo ryawe ni uko ushaka ko urujijo rubaho, urujijo rukorwaho, tugasobanukirwa, tukamenya neza icyo wadukoreye. Kandi mu by'ukuri dutahe neza icyo wadukoreye, imitima yacu irishima kandi ikanyurwa. Niringiye ko waduha umugisha wawe rero muri iki giterane cy'umwero waduhaye, kugira ngo tubashe kugiramo byinshi bimbura imitima yacu. Mu izina rya Yesu Kristo usenze twizeye. Amen. Murakoze Imana iduhe umugisha.